Ikintu cya mbere nicuza gikomeye gihora kingaruka mu mutima, nicuza inzira nagiyemo yo kwiyangiriza mu biyobyabwenge. Icyo kintu kiba kigaruka, nubwo nabivuyemo nabiretse, bihora bigaruka muri njyewe, nkavuga ati iriya myaka yose nataye, imyaka itari munsi y'7, 8, 9, ni imyaka myinshi y'ubuzima bw'umuntu, ari imyaka myinshi umuntu aba agomba gukoramo ibintu bya danger. Iyo bitaza kugenda kuriya, ubu nari kuba ngeze hehe? Na ya nzu mvuga ati rero ati ndacyari mu bukode, ubukode bungeze hano, wasanga wenda na ya nzu nari kuba narayubatse, cyangwa icyo kibazo narakiguze. So rero iriya myaka rero yagiye itakara, nsubiza inyuma nkumva ndababaye muri njyewe. Kimwe mu bintu nyine ndokureta cyane nicuza. Ikintu cya mbere nacyo gifite agaciro mu buzima bwanjye cyanshimije nkumva ni byiza mu mutima wanjye, ni ivuka ry'umuhungu wanjye. Kumubona gutya gusa n'amaso bwa mbere, naramubonye mpita mbona agafesi ari akanjye, mbona ese numva ni ibindi byishimo nyine bishyashya ntarinze. Hari ukugura imodoka ukumva ni byiza, hari ukugura inzu ukumva ni byiza, hari gukora BD surprise bakagukorera surprise nabyo ni byiza, hari ibintu byinshi byinshi byinshi, ariko kiriya nicyo kintu cya mbere cyanshimije bya nyabyo umutima nkabona birarenze.